Ni ikiganiro kibanze ku rugendo rw'imyaka 26 u Rwanda rwibohoye cyari gikurikiwe n'abari imihanda yose y'isi. Gusa by'umwihariko cyahabwaga Abanyarwanda bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada binyuze mu ikoranabuhanga. Ku rundi ruhande muri studio za RBA hari abayobozi barimo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr. Vincent Biruta, umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James KABAREBE, umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco Edouard Bamporiki, n'umuyobozi mukuru w'Irembo Keza Faith. General James KABAREBE yasangije abari bakurikiye iki kiganiro aho imbaraga zo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu zaturutse n'uburyo abarurwanye bishyize hamwe. Aho rwahereye rero birumvikana n'abayobozi bacu bakeya babitangiye ibyo bitekerezo barimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abandi, natwe ubwacu twaje kurujyamo nyuma, ntabwo twarutangiye, twagiyemo nyuma aho twarumenye urwo rugamba twarugiyemo nyuma n'abandi bagenda baza. Nko ku itariki ya mbere yo kwakira 1990, abantu binjiye uyu munsi wa mbere bari nka 400, umunsi wa kabiri baba 800, umunsi wa kane n'uwa gatanu abazahirwa n'abafaransa bari bamaze kugera ku rugamba badutera. Abo bantu 800 ntabwo aribo bari kurwana urwo rugamba. Nuko hageze gutya, kubera icyo gitekerezo cyatangiwe kikitabirwa, haje urubyiruko rwinshi cyane ruturutse muri bihugu bituriye u Rwanda no mu Rwanda, Zaire, Burundi, Tanzania, Uganda no mu Rwanda. Hano urubyiruko ruza ari rwinshi cyane, rugenda rwaguka rwagura ibikorwa kugera kubohora igihugu. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr. Vincent Biruta agaragariza abakiri bato ku rugendo rwo kubaka u Rwanda rureba buri wese, ndetse ko abari hanze hari uburyo buri kubakwa buzarushaho kubafasha gutanga umusanzu wabo. Icya mbere duteganya gukora mu minsi ya vuba ni ugushyiraho uburyo bwo kumenya abo Banyarwanda baba mu mahanga n'ubushobozi butandukanye bafite, tukabamenya, tugashyiraho uburyo biyandikisha kandi ku buryo umuntu ashobora no kujyamo, niba hari icyahindutse, niba hari indi digiri yabonye akabyongeraho kugira ngo tubamenye aho baherereye hirya no hino. Noneho tunahuze iyo database, tuyihuze n'ibikenewe mu gihugu cyacu, niba dukeneye nk'abarimu bigisha imyuga tuvuge nabyo tubimenyekanishe, tubibabwire, niba hari ababishaka bagira urwo ruhare batubwire, kandi natwe tube twajyamo turebe tuti twashakaga abaganga bazobereye muri ibi n'ibi, kandi hano hari Abanyarwanda barimo twababonye, ngira ngo mu biganiro biheruka mwababonye hirya no hino, hari twabonye Japani, hari abo twabonye ngira ngo ni muri Zambia, hari abandi twagiye tubona. Bene bariya ni byiza kubamenya, abo twabonanye hano mu kiganiro twagiye tuvuga tuti bariya abantu mubakurikirane tubamenye, kuko batubwiye ko bashaka kuba bagira uruhare, kuba bahura n'abandi bamenyana n'abashakashatsi bandi bakorera mu Rwanda bakagira ibyo bakorana. Urubyiruko kandi narwo mu bihe bitandukanye rwahawe umwanya rutanga ibitekerezo ndetse runabaza ibibazo. Tunezerwa n'uko u Rwanda rwashoboye kubaka umutekano ubereye bose, ndetse bigaragarira mu cyizere Abanyarwanda bafitiye inzego z'umutekano. U Rwanda rwabyaza gute umusaruro wo kuba ruri mu bihugu bitatu biza imbere mu gutanga ingabo na polisi mu butumwa bw'amahoro ku isi? Aha niho umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James KABAREBE yagaragarije aho ingabo z'u Rwanda zivoma indangagaciro zibaranga muri byose. Ntabwo byari gushoboka ingabo za RPA zidafite indangagaciro zuzuye zibereye umunyarwanda, z'ubwitange, zo gukunda igihugu, z'ubwitonzi, zo kureba kure, zo gukoresha bike kugera kuri byinshi, zo gukunda igihugu n'abagituye no kuba babitangira. Abantu rero witangiye ugatanga amaraso yawe kubarinda ni ngombwa, cyane cyane ubijyanisha aho urugendo rwo kubohora igihugu cyacu rugana, rusaba ibintu byinshi cyane. Ntabwo ari ku ngabo gusa n'inzego z'umutekano, ni kuri buri munyarwanda wese. Buriya hari indangagaciro tugomba kuba dufite kugira ngo dukomeze uru rugendo. Ibyo rero biranga
inzego z'umutekano kandi zidahinduka uko zari zimeze zibohora iki gihugu zahagarika genocide yakorewe abatutsi zikomeza kubaka iki gihugu ntabwo zihinduka mu mico yazo zirakomeza uko kudahinduka rero ni ikintu gikomeye cyane ni nayo mpamvu abaturage bazigirira icyizere igice cy'isi aba banyarwanda bari baherereyemo muri leta zunze ubumwe za Amerika na Canada ni ibihugu bibanye neza n'u Rwanda nk'uko byasobanuwe na ministri ubanye n'amahanga n'ubutwererane ndetse ngo ibihugu byombi bikorana n'u Rwanda mu bice birimo ishoramari umutekano uburezi ubuzima ibidukikije no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe politikanga televiziyo Rwanda ikigali Rwanda is where the great